Kugira agahinda gakabije, kubura amahwemo, kubura uko wigira, kubura uko wifata, byagucanze, wabuze amahwemo, wabuze epfo na ruguru, byose ntawabikugayira uko byagenda kose. Erega iyo urebye usanga ibi ngibi byose maze kuvuga nta handi hantu tubikomora. Sosiyete twirirwamo, abo twirirwana nabo, aho twavukiye, abatubyaye, ibyo tubonesha amaso yacu, ibyo natwe twikora ubwacu ku giti cyacu, tukaba nka nyirakazihamagarira. Ariko ntekereza yuko iyo wamaze kumenya yuko nta hantu bigishingiye, nta kintu usigaje, urayamanika da, urayamanika ukemera kuyoborwa n'umugabo umwe wenyine namenye yuko ariwe ushobora byose. Imana ishobora byose, Imana ihinduye ibyanze guhinduka, Imana itureberera mu nzira zacu za buri munsi, Imana ibona ko ugiye gusitara ikagucisha mu nzira iharuye, ikaguharurira amayira, ukabona ugera aho ugera amahoro, ukagerayo neza nta kibazo ufite. Musaza, biratugoye, biragoranye cyane kubona urubyiruko rw'iki gihe rwo muri ino minsi, uburyo tubayeho, kwirwana n'abo mudahuje imico ariko ukabasha kubabamo, kubana n'abo mudahuje ukwemera ariko ukabasha kubabamo, gukorana n'abo mudahuza habe na mba ariko ukabasha kubabamo. Nimba ubasha kubabamo, ukwiye gushima Imana yo mu ijuru yonyine kuko niyo ibigushoboza. Biragoye cyane kwirwana n'abantu mudahuje habe na mba ariko ukabasha kubabamo, ndetse mukirwa munaseka, bakarara amajoro ugataha hakiri kare, bakajya kunywa inzoga wo kwigomwa ugataha, cyangwa se ukanywa fanta kugira ngo ejo mutazarebana nabi mu kazi. Erega ibyo twirirwa tubona ni nabyo turara turota ahanini. Byashoboka se ko warota ibintu utigeze ko wanatekerezaho namba? Ntabwo bishoboka, ntabwo bishoboka. Ariko nk'urubyiruko, nk'imyaka tuba tugezemo, nta kindi kintu kibidufashamo usibye kuba twakicara tukamenya yuko dukwiye kuyamanika, tugashima Imana yonyine, tugasenga Imana ikatuba hafi. Bitabaye ibyo ntabwo byakunda, nta nubwo byashoboka, wasanga ejo turimba urwo tubonye. Ese nawe niba ubyemeranye nanjye ko ibihe bitugoye, kuki utaza ngo wicare hamwe dufatikanye mu gusenga Imana nyir'umugenga w'isi n'ibihe, twitekerezeho?